Mazina ni Twimana Lisi nkuko mubivuze ni ibintu bitari byoroshye ariko kubera ko dufite abatoza badutoje baduhuguye tukabimenya kubera ko bitari byoroshye gusa nyine twabikoze twagerageje uko dushoboye tukurikiza ibyo abatoza baduhaye turabashimira cyane barakoze kutwitaho kubera ko hari abana benshi bahora mu bwigunge ariko twe iyo tuje bakatwigisha nk'ibi ngibi bituma dusabana n'abandi bana bigatuma natwe twiyumva nk'uko aho abakuru bacu bageze natwe twahagera urumva gahunda ufite wenda iyi ni twavuga ko ari nk'intangiriro gahunda ufite yo gukomeza muri uyu mwuga w'ubusifuzi ni iyihe n'ibi nahari niba kuko wumva uzabikomeza hanyuma inyungu ubibonamo ni iyihe yo kuba wasifura wasifura ndetse ukaba wagera no ku mamace manini nk'ayo utangiye kugeraho ku myaka 17 gusa murakoze gahunda mfite nuko nza muri arbitrage naje mbikunze cyambere yuko nzi ikintu ugikora ugikizeho umutima wawe wose naje mbikunze ababyeyi banjye banshyigikiye ngize n'amahirwe abatoza nabo baranshyigikira gahunda rero mfite niyo kuzakora cyane nk'urugero dufite umusifuzi w'icyitegererezo mu bagore mukasanga Salema yageze kure nanjye ndashaka gukora nkazagera aho yageze hanyuma icyo cyo nifuza ko kizangezaho ni ukuzaba umuntu ukomeye nyine nkateza imbere umuryango wanjye nanjye ubwanjye.